Ni amakuru yabyukiye mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye kuri uyu wa 13 z'uku kwezi kwa kane uyu mwaka w'ibihumbi 2023. Na makuru y'umubikira witwa Satwizera Imana Vestine, aho bivugwa ko yaje kuza kuba yakora ibintu benshi bavuze ko mu by'ukuri nk'umuntu wihaye Imana iyi myitwarire idakwiriye, kubera ko hari impact navuga ko ari mbi ibintu byaje kuza kuba byateza. Bimwe mu binyamakuru byandikirwa hano mu Rwanda, hari n'ikinyamakuru cya mbere cyanditse kuri iyi nkuru, aho cyagize kiti umubikira ari mu maboko ya RIB akekwaho imyitwarire yumvikanamo ibi idakwiriye. Aho yagize ati umubikira ukorera umurimo w'Imana mu karere ka Rutsiro, nayobora ikigo nderabuzima cyo muri aka karere yatawe muri yombi na RIB akekwaho icyaha cyo kwirengagiza umubyeyi wari uri kunda muviramo kubyara umwana upfuye. Ati umubikira witwa Vestine asanzwe ayobora ikigo nderabuzima cya Kivumu cyo mu kagari ka Ngoma mu murenge wa Nyabirasi, akaba akekwaho kwanga kurekura imodoka itwara indembe ngo igiye gufata umubyeyi wari uri kunda wari ku kigo nderabuzima cya Bukanda ngo ajyanwe mu bitaro, bikaza gutuma uyu mubyeyi abyara umwana witabye Imana. Ngira ngo ikindi kinyamakuru cyanditse kuri aya makuru aho cyagize kiti umubikira akurikiranweho gutererana umubyeyi uri mu kaga. Hari uwagize ati umubikira ngira ngo ikinyamakuru niko cyanditse bati umubikira uyobora ikigo nderabuzima cya Kivu mu karere arutsira akurikiranweho icyaha cyo kwirengagiza gutabara umuntu uri mu kaga nyuma yo kwinangira gutanga imbangukiragutabara y'ibitaro ngo ijye gutabara umubyeyi wari uri kunda. Ngira ngo iki ni ikindi kinyamakuru cyandikirwa hano mu Rwanda. Abakomeje bagira bati Satwizera Imana Vestine akekwaho icyaha ku cumi z'ukwezi kwa kane mata 2023 nibwo yahamagawe n'inzego zitandukanye asabwa gutanga imbangukiragutabara y'ibitaro ngo ijye gutabara umubyeyi wari uri kunda mu kigo nderabuzima cya Bukanda ngo ajye kwitabwaho mu bitaro bya Gisenyi, ariko uyu mubikira aza kwirangira. Ibi byabereye mudugudu wa Bukanda akagari ka Ngoma umurenge wa Nyabirasi, umubyeyi yaje kubyara umwana witabye Imana. Mu gihe umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Biteye nawe yatanze ubutumwa ko ku ya 12 mata 2023 aribwo Satwizera Imana Vestine yaje kuza kuba yatabwa muri yombi. Dr. Murangira Biteye yaravuga ko usibye kuba ibyakozwe n'uyu mubikira ariwe n'itegeko gutabara uri mu kaga byakagombye kuba indangagaciro za buri munyarwanda. Yaragize ati usibye kuba ibiteganywa n'itegeko byakagombye kuba indangagaciro kuri buri muntu uri mu rwego rw'ubuyobozi cyangwa utanga serivisi, kandi byakagombye nanone kuba indangagaciro ziranga buri munyarwanda. Akomeza avuga ko abari muri serivisi z'ubuzima bakwiye kubigira akarusho kuko guteshuka gato ku nshingano zabo zo kwita ku bagabagana bigira ingaruka ziremereye. Dr. Murangira Biteye akaba asaba abaturarwanda bose gukurikiza no kubaha amategeko ibyago nk'ibi bigasiga isomo ryo kutongera kubikora ukundi. Uyu mubikira icyaha akurikiranyweho giteganywa n'itegeko ryo ku ya 30/2018 riteganye ibyaha n'ibihano kuri rusange mu ngingo yayo ya 244 ivuga kwirengagiza gutabara umuntu uri mu kaga. Ingingo iragira iti umuntu wese wirengagiza gutabara uri mu kaga kandi yashoboraga kumutabara ubwe cyangwa kumutabariza n'ibigira ingaruka kuri we cyangwa ku bandi aba akoze icyaha. Iri tegeko riteganya ibihano bikurikira hari igihano cy'igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka 3 n'izabo y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'300,000 ariko atarenze ibihumbi 500. Uyu mubikira afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kivumu mu gihe dosiye iri gutunganywa kugira ngo ishyikirize ubushinjacyaha. Mbere y'uko nkugezaho ibindi bitekerezo ngira ngo n'amakuru ubona ko ibitangazamakuru byagiye byandika bikashyiramo mu by'ukuri inkuru zigiye zitandukanye mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye mu by'ukuri contents aho yaje kuza kuba yagenda ihinduka ariko kandi ikagira aho ihurira. Aho ikindi kinyamakuru cyanditse ngo RIB yatawe muri yombi mu mubikira ukeka kwirengagiza umugore uri kunda.
muri titire bagize bati ngira ngo ni mu reads aho bagize bati urwego rw'ubugenza cyahari rwatangaje ko kuri uyu wa gatatu bitari cya 12 mata z'ukwezi kwa kane ngo ni 2023 rwafunze mu bikira witwe twizera Imana Vestin yobone ikigo nderabuzima cya kivu mu karere ka Rutsiro akurikiranweho icyaha cyo kwirengagiza gutabara umuntu uri mu kaga ibivuga ko uyu bikira yinangiye nyuma yo guhabagarwa n'abayobozi batandukanye baramutakambira bamusaba kujya atanga imbangukira gutabara ko umubyeyi ari hafi kubyara hanyuma yaza kuza kuba yabafasha hanyuma ngo uyu mubikira aza kuza kuba yakwinangira yanga gutanga iyi mbagukira agutabara girango yakomeje yagira ati ibi rero byaje gutuma umubyeyi abyara umwana waje kuza kuba wakwitwa Imana bitewe n'ukuntu bamaze igihe kinini bategereje imbagukira gutabara nyamaze biza kuza kuba byarangira bigenze gutya ibi byayibereye mu karere ka Rutsiro umurenge wa Nyabirasi akagari ka Ngoma mudugudu abukanda ku itariki ya 10/2023 ubikira afungiye kuri sitasiyo ya ribu ya Kivu mu mugiye dosiye iri gutunganywa ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha ngira ngo n'ubundi yaje kuza kuba muri kinyamakuru ubwo bandikaga iyi nkuru yagize ati abari muri serivisi z'ubuzima rwose bakwiriye kubigira akarusho ati kuko guteshuka gato ku nshingano zabo zo kwita kubabagana bigira ingaruka ziremereye ribu yasabye abantu gukurikiza no kubaha amategeko ku buryo bikorwa nk'ibikwiye gusigira buri muntu wese somo maze agaharanira ko bitakongera kugira ahandi biva ngira ngo mu by'ukuri n'ubundi yaje kuza kuba yatangaza ibijyanye n'ibihano n'ubundi uyu mubikira icyakira muziki mufashe yahanishwa n'amakuru mu by'ukuri ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye abantu benshi bari gukomeza kugira amaranga mu mutima menshi cyane bati n'ukuri uyu mubikira yari yagakwiriye kuba yagira umuntu umubyeyi ugiye kubyara ntago ari ukurangaranwa ibintu nk'ibyo ngibyo ku mbuga nkoranyambaga biri gukomeza kugaruka mu bitekerezo ni byinshi cyane wagize ati nga nguko yanze gutanga imbagukira gutabara none mubyariye amazi n'ibisusa atari ko se gutanga serivisi nziza abantu babona koko hari icyo bitwaye hari wagize ati ati bose aya makuru ateye agahinda ati kandi ubuvuzi bwagakwiriye kuba bwaba rwose nta makemwe ati mu buvuzi harimo ibibazo byinshi ati kandi ibimenyekana nibyo bike gusa ahanwe by'intangarugero bibere abandi urugero ndati hari igihe cyakoze bumaze kubona biri kugenda bicika ari igihe wajyaga kwivuza ugasanga umuganga yibereye kuri telefone ariko ubu ngubu turashima abaganga ko ibintu babonye ko bitubangamira ndetse batitaga ku barwayi neza ikintu cy'amatelefone bakaba barakiretse ndati imanza ati murazi kasipe ati gusa icyaha gikorwa n'abantu kandi kuba mubikira ntabwo bikubuza kuba umuntu ati njyewe rero ndumva kuba uyu mubikira yakoze ibi bintu rwose ahanwe ariko niwe mutera amabuye ngo nuko ari umubikira kuko nawe yararemwe ndati ahanwe byimaze n'ubundi abihaye Imana nta mpuhwe bagira ati kandi ari bo bagakwiye kuzigira ubwo uzi kwiga mu kigo cy'abihaye Imana ati birakaze cyane ngira ngo ibitekerezo ni byinshi cyane ati very sad ndati birakwiriye kabisa ko bamuhana ati bamukanire urumukwiriye undi yagize ati nukuri biteye agahinda ati serivisi ati nukubera icyo abarwayi batayihabwa ati kubera iki koko ibintu nk'ibi ngibi biza ndati ubwo ubona ati hari igihe ubona yitwikira umuntu ati ukabona ukibaza ko ashobora kuba afite umuntu kandi mu by'ukuri ari impyisi ati abantu jyewe narabahazi hari andi wagize ati yego barabikora cyane rwose hari ari kuntu umuntu umwana mufira mu nda bitewe n'umuganga wamurangaranye cyangwa atanapfa bikazahaza nyina hafi yo gupfa cyangwa umwana akaza yananiwe cyane rwose abameze gutyo bisubireho n'abafite inshingano zo kuba bahagarariye ibigo nderabuzima babigenzure cyane ibi bintu birahari ndati siramurenganya kuko nta mpuhwe za kibyeyi uwo buriya yamenya ati kubera ko nawe ntiyabyaye
undati rwose buya wasanga atazi ukuno igiseki kiryana ati kuko nabwo yaba yarabyaye ati rero niyo mpamvu aba yakoze ubwo bugome ati nuko atarabyara ariko igise kiraryana cyane ati rwose abihanirwe cyane ati nikigaragaza umutima wa bunyamaswa ndati ubwo ni yihe mana koko akorera ati numva izi nyito nazo zikwiye guhinduka abihaye imana cyangwa se umukozi w'imana ndati bamuhane yihanukiriye ndati ariko mu byukuri n'ukuri tubiganireho ati kuba umuntu atabyara ndetse atazi ukuntu igise kiryana ati byibura ntago abyumva cyangwa se niba ari umuganga ari umuyobozi koko ntabwo azi ukuntu igise kiryana ati ni ukuri bamuhane cyane kugira ngo mu by'ukuri n'ibitekerezo byinshi cyane abantu benshi bari gukomeza kugaruka kuri aya makuru y'uyu mubikira mu by'ukuri ibintu ngo yaje kuza kuba yakora birarenze cyane ndabakunda komeze tubane.